ubuzima bwa buri munsi hari byinshi dukeneye mu mibereho yacu. Ibyemezo dufata bishingiye ku mitekerereze yacu cyangwa ku bumenyi twunguka mu bihe bitandukanye. Kubaho ni iki? Kuba waravutse ukaba uri ku isi gusa? Uzasanga hari byinshi ukeneye kugira ngo ubeho kandi ubeho neza. Imirire, kwambara, imyifatire yawe imbere y'abandi. Ibyo byose rero kubigeraho kandi bituruka ku myumvire yagutse dufite. Niyo mpamvu wicara ugatekereza, ugacukumbura, ukamenya byinshi bigahindura ubuzima bukagira icyerekezo gihamye. Amahitamo tugera mu buzima niyo aduhesha uko tubaho. Ibi byose ni mu kiganiro Menya Kubaho. Twize Imana Sandrine. Byambayeho nabyaye nkiri mutoya, mbyara ndi imfubyi, nagira mama na data. Nabyaye mfite imyaka 20. Mu nshamake se ubona ari izihe ngaruka zo kubyara ukiri muto, haba kuri wowe n'abandi bagenzi bawe ujye ubona? Nta cyiza kivamo cyo kubyara ukiri mutoya. Gusuhura n'ingorane zikomeye, kurera umwana biravuna. Gusa ntago biba byoroshye. Hanyuma rero wowe wagize amahirwe yuko ubyibuze wanaguteye inda aragufasha. Hano dufite abana bakiri bato baterwa inda n'abazibateye ntibaboneke cyangwa se ntibanabafashe. Icyo kintu nakivugaho iki wowe? Ukurikije nibyo wahuye nabyo kandi ufite ugufasha, ubwo noneho udafite umufasha we bimeze bite? Gusa umwana wateye inda akiri mutoya udafite umufasha bagomba kumukurikirana kugira ngo bamuteye inda abashe kumufasha. Gira ubutumwa rero watanga ubu ngubu ukurikije ibyakubayeho n'ukumeze muri rusange. Gira ubutumwa watanga by'umwihariko ku bana b'abakobwa bakiri bato. Ndashishikariza abana b'abakobwa kugira bazajya birinda, kugira ngo bazajya birinda kwivanga mu busambanyi kuko nta cyiza kivamo. Abangavu n'imyaka kuva kuri kangahe kugera kuri kangahe? Umuntu ufite imyaka 25 n'umwangavu? N'umwangavu? Umwana ufite 13 kugeza kuri 18 n'umwangavu? Abo bana barimo baratwita bari mu ishuri, ngira ngo mesaje mwayibonye. Umubyeyi akagutuma ku ishuri, undi akakubwira ngo dusohoke mugasimbuka ikigo, bikarangira baguteye inda ishuri ukaryihorera. Iyo mesaje mwayibonye, ntabwo nyitindaho. Ibyo bintu mubyirinde, ibyiza biri imbere rubyiruko, sibyo? Hanyuma ndagira ngo ngaruke ku babyeyi. Hari inshingano zacu twananiwe gukora, twananiwe kurera abana bacu, twananiwe kubabwiza ukuri imihindagurikire y'umubiri wabo. Twataye inshingano zo kurera abana bacu, batangira gutwita. Abahungu bagiye mu biyobyabwenge, babaye abasazi, byararangiye. Ikibazo cy'abangavu batwite mu Ntara y'Amajyaruguru ni ikibazo gikomeye. Umurenge wa Ntarama na wonyine dufite abana bagera kuri 43 batewe inda bakiri mu ishuri, hagati y'imyaka 12 kugeza ku myaka 18. Ngira ngo mwamubonye umwana w'umukobwa twaremeye hano, ni umwana uhetse undi mwana. Ubundi umwana ababyeyi bafite inshingano zo kumurera, ariko uyu munsi abana turi kubaha inshingano nabo zo kurera abandi bana. Babyeyi, mureke tugaruke ku nshingano zacu, tugaruke ku muco nyarwanda, tugaruke ku ndangagaciro. Bizarinda ibi bintu byose twaje kwiga aha ngaha. Umubyeyi amenye ko umwana akwiye kumukurikirana, umwana wagiye ku ishuri agataha mu rugo ku gihe. Bitari ibyo, umwana utahanye telefone utamuguriye, umwana utahanye ishati utamuguriye, umwana utahanye inkweto utamuguriye, icyo ni ikibazo gikomeye utamubaza aho yabivanye. Byanga byakunda ingaruka ni ugutwita, ni ukwandura SIDA n'izindi ndwara batubwiye aha ngaha. Babyeyi rero, mu Ntara y'Amajyaruguru kuva harimo icyo cyorezo kingana gutyo, ngira ngo mu kwezi kwa 8 niba ntibeshye cyangwa kwa 7, GMO yaje Rulindo, hagaragaye abana benshi. Guverineri afata umwanzuro, guverineri w'Intara y'Amajyaruguru avuga ko umugabo wese uzafatwa
yateye umwana inda agomba gushyikirizwa inzego zibishinzwe amategeko akubahirizwa kandi byaratangiye ubwo rero umugabo aba bana ntago baterwa inda n'abana bagenzi babo n'abantu bakuze uzamufata na ufatwe tukumenye ni Burundi uyu mubyarakazi ukagenda ukibera mu miyove ufite imyaka 30 ukazarinda uhirima ntituzamenye wagiye kubera gufata umwana mutoya ibyo bintu mu bigendere kure ingamba zarafashwe nta gutorera intolerance zero nta mpuhwe ku muntu wese wangirije umwana mutoya uru ni urubyiruko rw'u Rwanda bagabo basore mureke kwangiriza urubyiruko rw'u Rwanda badukurikiye murabona ko ibintu bimeze neza cyane ndi kumwe n'abahanzi hano ngira ngo mwatangiye kubabona hari Baby Style ndetse na Young Boy reka tuganire nabo batubwire byinshi bitandukanye ese hano habaye iki n'iki gikorwa barimo reka ntangire kuri Young Boy Young Boy kaza kuri Victor TV murakoze cyane hituza nk'umuhanzi this Young Boy Young Boy umuhungu wa muzika ni Young Boy twaje mu gikorwa cy'urukundo nk'uko bisanzwe gatwaje mu bukangurambaga bwo kurwanya inda zitateganyijwe ku bana b'imyaka 18 kuvuga ngo ntago aranga gusa tubifite gukora mu bindi bigo byinshi za Musanze za yose tubifite kubikora kugira ngo
inda zitateguye dufatanye na leta nkatwe nk'abahanzi bate bakizamuka babana dufatanye na leta kurwanya inda zitateguye ndetse n'ibiyobyabwenge mu bana no mu bantu bakuru hano mugeze hano mbabakiriye gute byagenze gute nk'umuntu utageze udukurikiye wabonye babyakiriye gute si ubutumwa mwatanze mwageze kuri banyirabwo ubutumwa twatanze bwageze kuri banyirabwo kuko ntago byo twari tubizi ntago ariko twabisanze abantu batwakiye neza ba twasanze bese ibintu byari neza kabisa abana bishimye hari haje ibigo by'amashuri kuko natwe turi abanyeshuri biba bishimishije kubona urimo urateramira abanyeshuri nawe wakuyemo uniform n'umunyeshuri ahubwo zindi genzi yagenda nanjye nambaye uniform hanyuma wavuze ko mwaje gushishikariza abana kutajya batwara inda zateguwe cyane ko muri uyu murenge byagaragaye ko hari abana benshi batwara inda zitateguye nk'ibintu bwira ibintu bibiri byagushimishije by'ingenzi hano n'ingamba uvanye hano ibintu bibiri byanshimishije ni uko umuntu twaje gufasha twaje nyine gufata mu mugongo ntago nzi niba wenda byaramubwiriye cyangwa se yari afitemo uruhare ariko uko byagenda kose ntago umuntu ashobora kugira ikintu kibi akishimiye ariko ikintu cyanshimishije cyambere ni uko nawe yishimye akatubwira twakoze urumva ikindi cyanshimishije ni ukuntu twasanze abantu baratwishimira cyane mbese nibyo ngibyo navuga ubutumwa uha abanyarwanda muri rusange yaba abana badukurikiye badaturuka aha ngaha bari mu gihugu cy'u Rwanda bose ni ubuhe butumwa bagenera nk'umuhanzi ngewe butumwa nabagenera bareke gushukwa n'ibintu biri aho ngaho bisanzwe muntu niba akuguriye bombo nawe wazayigurira ntabwo ari guhagumirwa kugurira bombo ngo mugiye kuryamana oya ntabwo ibyo ngibyo rwose ari ibintu byakwiye kuranga abana b'abanyarwanda nawe nk'umuntu mukuru ntabwo wakwifata ngo ugende ubwire umwana ngo uramugurira bombo ngo mugende musambane cyangwa biswi urumva nawe abana natwe tugomba kuba maso ababyeyi bacu natwe muduhe impanuro urakoze cyane young boy murakoze cyane nawe reka dukurikize ku manzi wacu baby style murabona baby umeze neza cyane cyane uri na swaga wabize ibyuya nuko uvuye kuri stage hano wowe wabonye ikirori cyagenze gute se abafana bakwakiriye gute ikirori cyagenze neza abaturage bishimye menya bo bashaka ko tuzanagaruka sinzi ako nyine tuzakora n'ibindi birenze ibigibi byadaje urumva ushaka kuzagaruka rambwe bibaye ngombwa nabonye umwanya nagaruka wagaruka ubutumwa ugenera abana muri rusange yaba abo mwigana yaba abo muturanye cyangwa se abari mu Rwanda hose ni ubuhe ndabagenera ubutumwa bwo kutashukashuka n'abantu bakuru cyangwa n'abo bangana nk'abasaba kwirinda kuryamana n'abasore cyangwa abasore bakirinda kuryamana n'abakobwa kugira ngo abo bakobwa batazabyara inda z'indaro hari indirimbo uri guteganya se uzaririmbaho mu kiruhuko bwo ndi kuyiteganya kuko ngiye gukora icya leta nabaye ndekeyeho gakeya kugira ngo ntazatsinde turirimbere ku karirimbo ndashima uririmbere ofure nagenze amahanga y'ibihumbi nahuye na benshi barenze na rukundo rwawe nabonye Rwanda ayi data ayi mama ayi nawe Rwanda warakoze nawe mana baby style urakoze cyane nawe urakoze ya hari umwana ushaka kuvuga ni uwe mwana ushaka kuvuga wabonye byagenze gute ibintu rwabyabereye ahangaha baby style yanshimishije cyane nanezerwa nuko baje kudusura mbese muri make nishimye ndakekana bagenzi banjye ari uko nk'uko bose bishimye ni nk'iye nama hakuye inama makuye nuko ngomba nanjye kwirinda gushuka abo bakobwa kandi n'abo bakobwa nkaba nabagira inama yuko bagomba kwisubiraho abantu bose babashuka bakabyanga kuko ibyo babashukisha nabo babyigurira urakoze cyane ntabwo nari nsanzwe muzi namubonaga kuri televiziyo gusa namubonye ntabwo nigeze mubona ahubwo komera niki wamubwira warakoze cyane kuva warabaye umuhanzi ukaba utugezaho inama nziza cyane nk'ibyo izo umaze kutubwira muri aka kanya ngira ngo mwabonye ko ibirori byabaye ko abantu babyitabiriye byari byiza cyane hari ubutumwa mukuyemo muri aka kanya
topic mwayumvishe ibintu byari bimeze neza cyane. Baby Style yaririmbye, Young Boy yaririmbye, n'abandi bahanzi bagiye baririmba. Hari hari abayobozi batandukanye, Gitifu w'umurenge, Gitifu w'akagari, umuyobozi wa polisi. Mwabonye byinshi bitandukanye, ngira ngo muri aka kanya n'inyuma muri kubibona uko byagiye bigenda. Reka tuzasubira ubutaha ikiganiro n'ibiro wa gatatu guhera saa moya kugeza saa moya n'igice. Njye kibagezaho n'Uwera Joseline, naho ubutaha. Ciao. Ubuzima bwa buri munsi hari byinshi dukeneye mu mibereho yacu. Ibyemezo dufata bishingiye ku mitekerereze yacu cyangwa ku bumenyi twunguka mu bihe bitandukanye. Kubaho ni iki? Kuba waravutse ukaba uri ku isi gusa? Uzasanga hari byinshi ukeneye kugira ngo ubeho kandi ubeho neza. Imirire, kwambara, imyifatire yawe imbere y'abandi, ibyo byose rero kubigeraho kandi bituruka ku myumvire yagutse dufite. Niyo mpamvu wicara ugatekereza, ugacukumbura, ukamenya byinshi bigahindura ubuzima bukagira icyerekezo gihamye. Amahitamo tugera mu buzima niyo aduhesha uko tubaho. Ibi byose ni mu kiganiro Menya Kubaho.